Musenze nyuru
yabwiye abaherekeje umugeni batubwiye ko bishimye mu buryo bw'amashengesho. Tugerageze mu buryo tubikurikirana, tugiye kubanyurira mu matangazo. Twebwe turi hano duteranye n'imiryango ibiri. Mu by'ukuri iyi ndirimbo iranejeje cyane, bamusabye bakaba bamuhawe, itorero naryo rikaba umuhuzabikorwa. Igikoresho giciye bugufi imbere yanyu mu buryo bwo kubasanga umuvandimwe wanyu duturanye aha muri ikapi. Ku batanze ndi muri karitsiye ya Kane, kubasaba ituze. Twari babonanye n'ubu turakomeje kuri basanga. Ibyo dukora byose aha ngaha nk'uko tubona nta cyaha yakoze, nta
Ubwo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we, abantu bakubwira